ukwiye kumenya niki mugenzi wawe niki gituma mugenzi wawe ataguha umwanya ni imiterere ni ibyo aguhisha niki ahunga kuri wewe ni nakazi kenshi hari ikintu kimwe nemeranywe n'umutima wanjye ikintu ukunda ntukiburira umwanya none se kubona iminota 90 yo kureba umupira bakongeraho 30 nabwo ukihangana ni gute akazi kenshi ntikakubuza nyene gukora ibyo ukunda guha umwanya ukunda nibaza ko ari ikintu cy'ingenzi dukwiye kubi ahubwo nukureba niba atari ikintu kibatandukanya kuko iyo umuntu akunda mugenzi we atahamukumbuye yabonye akantu keza ahita amuhamagara nibwo tamuhamagara yamuha message nta hari uburyo bwinshi bwo gukomunika muri iki gihe n'abakorera Rusizi undi atuye mu Mutara ntekereza kwikoranabuhanga ryoroheje uburyo bwo gukomunika hari umuntu w'umunyamahane hano usenyera mugenzi w'imbere y'abana numva twakongera tugagaruka kuri bya bindi pasteli yavuze by'amatemperament nubwo yavuze ko tutabona akanya ariko hari imiterere abantu baba bafite atuma bakora amakosa kandi batazi yuko baba bameze gutyo kandi iyo umenye uko umeze bisaba ngo ubishyire Yesu umubwire ngo nsanze meze nabi impindurire hariho abantu bitwa abakoreriki n'abantu bagira umujinya mwinshi ikintu cyose yumva agize umujinya aribwo kimera neza kandi narasomye mbona ngo abo bantu iyo bareba abandi bantu bose ngo babone abantu bose ari ibicucu nta bwenge bagira noneho bagakora ku buryo bafata ibintu byishwe n'ibyo bicucu byose akaba aribo babihagarika neza bigahagarara neza rero mu myitwarire yabo iyo bakora bakoresha amategeko iyo basanze ibintu bitagenze neza n'uburakari n'ugushwana n'ugukubita rero hari igihe usanga uyu muntu ari muri aba bantu bitwa bakorerike ntabwo yigarura iyo asanze ikintu kitagenze nk'uko yavuze kandi ntabwo areba ngo abana bari hano arakubwira rwose ugasigara wimenya kuko icyambere yabonye yuko uri igicucu abona yuko ibintu utabikora neza aba bantu ngo bashobora kurara bahagaze bakora kugira ngo bagarure ibintu ibicucu byose byije abameze gutyo nyine n'umukorerike rero uyu nguyu iyo abana na madamu ababona madamu ari igicucu nta kintu azi na kimwe iyo amuharu marke ni ukumubwira nabi ni ukumubusukira ibintu bikamera gutyo ariko ni imiterere bisaba rero ngo yimenye amenye ko iyo miterere bayijyana ku musaraba wishyira Yesu akavuga ati meze nabi nase abantu bose ubu ni ibicucu kwe abantu bose bubica ibintu rero kujya kubivuga ntiyigarura n'imbere y'abana nyine asaba kubitaho nyine ugasanga nuko bimeze rero nta mpamvu yo kwihagararaho ngo uvuge ngo ngiye nikomeze oya ubumeze nabi ibyiza ni ukubishyira Yesu ukavuga uti Yesu mpindurira mbona yuko meze nabi ndashaka kuba umuntu mwiza ya urakoze cyane na nyine nabyirinze nirinze ko dukatiraho kubera ko yadusaba undi mwanya munini gusa kuri tamperama nagira mbabwire ko ntawemerewe gukora amakosa yitwaje uko ateye kubura umusange ibintu byose ndabona n'umuntu usahinda ibintu byose nta kintu kiri kuri gahunda abantu bose bagira inshuti utabikomeramo hanyuma niba uri umukorerike nyine ukabura umuntu bagira ubujyanye ni n'abantu bazi nyine ko bazi ubwenge bwinshi bazi kuyobora bibazanira ubwibone bimusaba guca bugufi no kuba hafi y'Imana hanyuma undi yavuze ku kijyanye kutubahiriza igihe nanjye ndashanga reka tubihere ubuhamya ngewe nakuze nkorera ibintu byinshi icyarimwe narindeze abana 8 tuvukana njya ku ishuri mu gitondo saa sita ngahita ntankahura ihene nkaziragira ndimo gutasha inkwi ngahita nzamukana amazi n'inkwi n'umwana mu mugongo n'ihene hanyuma ngahita njya gushaka ibintu byo guteka kandi saa moya bakajya noneho tugiye kubana na madamu tubana nawe ajya tamperama yo niyi ntabwo nyibabwira akora ibintu neza ariko gahoro nkaremerego ngapfa
kuri ngewe tuvuganye samoya ukarenzaho iminota 5 ntabwo basanga mpari kuri ngewe kwica igihe bingana no kwica umuntu none se niko kurari umuntu yica igihe n'umuntu yamwica yego none se bakubwiye ngo jya kuburira umuntu arapfa mu minota 10 ugahita ubanza kwisiga no kwambara wasanga iki hari ntabwo urupfu rwo baba rugizemo uruhare ikintu kimwe mu bintu bipfa ntibigaruke ni igihe noneho rero madamu rero twabanje kubishwanira ariko guhindura umuntu uko ateye birakomeye ariko yubahiriza igihe kundusha kubera ko niba turi bugende sa moyi warabyuka saa 11 agenda akora ibintu bye byose neza gahoro hanyuma saa 11 tugende ariko reka amabwire impamvu ngiye biba bigenda gahoro iwacu ndi bucura abana 9 nta kintu nigeze mbona bantuma ngo genda wiruka ibintu barabikora byose ngasanga byarangiye n'uyu munsi nta kintu bambaza ntabwo bavuga ngo ngozana amafaranga reka da nibere yaho gutyo uko mundeba sindikorera ijerikani y'amazi kandi nta muntu urankubita rero no kuvuga ngo ibintu nge nta kinyirukansa mu byuko nsanga rero aha ngo nukuvuduka ngo twiruke byaratugoye ariko nsanga umuti numwe nuko niba gahunda ari saa 2 nge ndabyuka saa 11 basi saa 10 ariko saa 2 mbe mpagaze neza ku muryango uvuga ati ko twagiye kuko ntinyarumarke kunsubiramo kenshi ikintu ndabitinya nuko rero nabikemuye nukuri ntabwo namuremerera kugira ndabikubahira none rero ba mama murabizi tuba dufite utuntu twinshi utora ka ushyira naka ku murongo ujya no kureba abana gerageza basi niba bishoboka byuke saa 10 ugerageze ku buryo saa 2 uri kumwe n'umutware wawe aho yakubwiye ko muba muri ego Yesu aba umugisha akandi kantu nakongeraho n'abagabo nabo tugomba guca bugufi tugafatanya bimwe bimutinze tukabigira vuba vuba hanyuma mukubahiriza igihe naho kujya kwicara mu modoka ukajya uvuza ihoni ukanasohora imodoka akayisanga hanze rwose ntabwo ari byo ugenda mufatanye umufashije imirimo ntacyo waba rwose reka dukomeze hanyuma undi yavuze kudasengana babigenza gute ngo basengane kenshi abagabo babashaka kuryama abagore bakabi basigara basenga bonyine hariho umugabo yaduhaye ubuhamya atubwira ukuntu madamu ngo ajya muderanja ngo abyuka gusenga ngo ariko ikimushimisha ngo ni igihe ngo atangiye gusenga ngo mana ngo umutware wanjye ngo umwiteho ngo agahita avuga ngo aho rero ngo aho byibuze basi kandi araryana mu by'ukuri abantu baba bakwiye gufatikanya gusenga Imana nibyo byiza kubera ko Imana niyo iba yarabashyize hamwe kandi Imana ibikeneye communication muri kumwe hamwe nayo gusenga ni ukuganira n'Imana Imana ibibakeneye mwembi rero ni byiza gushaka igihe musengana kandi atari umwe usenga akarinda arangiza akavuga amena wenyine undatigeze avuga ngo amena arije avuga ati mwami turagushimiye urarane natwe ame akayivuga wenyine kandi nundi nawe araho mu byukuri ntabwo ari ibyo mushyigikira muvuge tamena kandi ntahora asenga wenyine nawe ejo uzasenge nibyo byiza murakoze cyane undi yavuze ngo umuntu tubana asuzugura umuryango wanjye ni kuvuga ngo ahavuka mugenzi we ntabiha agaciro bikunda kuba mu miryango yateranye ibikomere muri fiancée wamubwiye ko umuryango wawe utamushaka hanyuma nyene murabana ushobora kuzabyishura ikindi hari igihe bibaho kubera ikibazo cy'ubushobozi umuryango umwe ukaba ufite ubushobozi bwinshi undi ufite ubushobozi butangana n'ubwabo ibyo bikazana gusuzugurana hanyuma ikindi hari igihe nta rwibutso rwiza nyene abafite aho hantu Bibiliya ivuga iravuga ngo mubane amahoro n'abantu bose n'uwo kwezwa kuko utejejwe atazareba umwami Imana niba ushobora kugirira neza umuntu utazi wo ku muhanda ukamufasha ukamuzamura
gute utagira neza umuryango waho washatse reka amabwire nyewe ikintu nemera aho washatse cyangwa aho washatse imana yarakwizeye igutuma yo nka missionnaire kuvuga ngo nurangiza kuzana impinduka kuri mugenzi wawe uzakomeza naho washatse ndavuga baramu nabandi nabandi bizaba ari échec ku kuzava mu isi nta gwibutso gwiza usize aho washatse cyangwa washatse byaba bitari byiza bakwiye kuzajya bavuga ngo muri uyu muryango harimo umugore umeze nka anawo muri ruka kabiri twari tufite umuntu umeze nka hari impinduka nziza yazanye ushobora kuba tumwe mu muryango yenda utoroshe ariko imana yagutumyeyo izaguha n'imbaraga mwumvise ko turi ba missionnaire bizagufasha undi yavuze mugenzi we avuga nabi ntiyumva amaranga mutima ye ubusa umuntu so mudamu ashoboka n'ukuri iyo haje amaranga mutima bari abadamu kuko nitwebwe tugira amaranga mutima cyane ariko no umuntu wabisobanuye w'umunyabwenge aravuga mu mutwe w'umudamu icyumba cyo gufata ibyemezo n'icyumba cy'amaranga mutima ngo biregeranye cyane uburyo yafata ibyemezo n'amaranga mutima birivanga ariko abadamu bakwiye kubimenya yuko icyo gice gikora cyane ariko mu byukuri henshi ntabwo biba ari byo bisaba ngo utuze kuko Imana yaduhaye abatware buriya baradufasha kubitekereza neza kenshi pasteur ngiye ajya mfasha akabigarura nyine nagiye mu maranga mutima ariko nkanabimenya amenya ko nari ninjiye mu maranga mutima ariko uko bo bagira igihe cyo gutekereza badukwiye nabo kubaha umwanya wo gutekereza ibyo twababwiye amaranga mutima yacu bari menshi hari hingiye njya mbibona kuri group WhatsApp iyo kuri group tugira ama group ari habadamu iyo hari umwe avuze ati shampuye n'umuntu yakomeretse we titumufashe agahita ashyiraho ni foto y'uwo muntu yakomeretse bose bahita bahaguruka ati tumufashe rwose nimugire vuba vuba ariko baranga ari amaranga mutima hari gihe yaba tubeshya nta wabonye bisaba ngo tubanze dutuze ese koko uyu muntu yamubonye mbere yo kwiruka ngo tujye gufasha nibyo koko rero amaranga mutima yacu ni meza ariko kandi bisaba gutekereza neza nubona umutware abanje kubitekereza watuza nawe ukarindira nibivuga ngo ntabwo yabyitayeho ariko nanone niba atabyitaho burundu nabyo ntabwo byaba ari byo bisaba ngo kiriya gice kitwa ubugingo pasteur yatwigishije kibama amaranga mutima kandi bibiliya ivuga ngo mube umwe ni ukuba umwe mu mubiri mu mwuka no mu maranga mutima rero mu maranga mutima naho ukwiye kuha supportinga yaba babaye ukabyumva yaba yishimye ukabyumva urakoze cyane undi yavuze ngo umuntu tubana ntahaha nta nubwo aha agaciro imirimo nakoze uyu muntu ashobora kuba ari umudamu ashobora kuba ari we bivuze yaba umudamu cyangwa umugabo mugenzi wawe ufite inshingano kuri we kandi nigeze kuvuga ko Imana ishobora gufata umugisha ikawunyuza ku mugabo cyangwa ikawunyuza niba Imana yaguhaye ubushobozi gerageza uwo kwizego ikindi hari igihe abantu bavuga ngo runaka ngo ntafite akazi wasezerera umukozi akakaguhuka agakora nyuma y'icyumweru waba umaze kumva umukozi icyo bisobanuye nuri mu rugo atagiye ku kazi ukuntana niko ejo nahoze mbwira abantu twa turi kumwe ndababwira nti Imana yagize neza kudaha abagabo gutwira icyakora imwe twari kuyibyara ako twaye guhita twifungisha burundu n'abagabo bake bakwihangana gutwita amezi 9 bagatera igise bakabyara ni hafi ya ntawo rero ntekereza ko mugenzi wawe kuba adafite akazi kinjiza umushahara ku kwezi we kuvuga ko ntakazi afite ashobora kuba akora kenshi kuruta kawe niba nasigara amanitse amaboko agusengera kugira ngo ugire umugisha nabyo biha agaciro hanyuma gutunga abagize urugo ni inshingano y'umugabo cyangwa umugore biterwa n'uwinjiza uwo ari we hanyuma reka tugifatanye n'iki cyo guhisha umutungo abagabo turabikunda guhisha umutungo ariko biratangaje kuba warabyaye abana 4 cyangwa 2 cyangwa 1
hanyuma ukaba ukoresha umutungo mu buryo uramutsupfuye wose wahitubura ngira ngo aba nk'uwa banke cyangwa nabyo byazabasaba no kujya mu rukiko niba ukunda umuryango wawe kubera iki ugira bene iyo myifata ukaba byose muri byose ibi ntabwo ari ubukristo mu by'ukuri usibye ubukristo si n'ubufura nta n'ubumuntu nta n'ukureba kure kubera ko twese je imana yahagize ibanga sibyo ntuzi niba tuzaba duhari cyangwa tudahari na Isirayeli igira ubwirinzi bukomeye yaratewe ipfusha 1400 nta muntu n'umwe yavuga ngo ejo mfite umutekano wuzuye niba ushobora gupfa rero ibyawe bikazaribwa n'abantu ubwo ntihaba arimo ikibazo cyane cyane abantu babonye umugisha bati bitinze nibo bawikomereza abavuga ati bitancika ntabwo ari byo hari undi yavuze ibintu bijyanye no gukeka kekana tugarutse kuri icyo guhisha umutungo hari igihe umuntu awuhisha kubera ko mugenzi we ahawukoresha nabi cyangwa asesagura akabihisha rero ibi rero bisaba ko abantu baganira bakamenya kubera iki ibi bintu bihisha niba bitewe n'ukundi abisesagura yihane nawe reke gusesagura ariko umutungo ucungirwe hamwe nigeze mba ndi kumwe n'abantu turi gusenga imana yihanisha umuntu gufuha iramwihanisha rwose ahubwo si harya gufuha n'icyaha rero gufuha n'icyaha kuko uburi gukeka niba ubonye umuntu ngo bahoberanye ngo bahoberanye ngo bahuye ngo aramuhobera cyane ngo aramuhobera cyane ngo ikabibaye ikibazo ngo buriya ngo ubwo yamuhobeye kuriya ngo yabasanga basambana yabarara ngo basanga baryamana kandi ibyo bintu ni icyaha pe ni ugukeka ntabyo wabonye nta n'ikimenyetso ufite noneho ukabohera umuntu ahantu ngo ntasohoke ngo arajya muri babagabo be cyangwa se ngo arajya muri babagore be ugasanga yamuburije n'akazi ngo najye ngo arahura na babandi nta nabazi nta nabarabona nk'ibyo bintu rero ntabwo wabibanaho muri Kristo Yesu tubaho turi free tugomba kugira freedom muri Yesu ukumva uri umugenzi wawe nta cyaba nta kintu n'abamuhobeyeremwe nta n'icyo bari bumutwara ariko kubera icyo uhangayika ngo bamuhobeye bamutwaye iki se ko bamuhobeye koko none reka mbahe nk'urugero ubu mbabujije mwese guhobera pasiteri ubu murabona byabanezeza ubu mpagarara havuga nti ntihagire umudamu n'umwe uri buhobere pasiteri ari imana yangaya namwe mwangaye rero iki kintu cyo gukeka by'ukuri ni wewe uba ufite ikibazo mu mutima ntago ari we ahubwo ni wowe kuki wewe utekereza ikibi ku bandi bibiliya iravuga ngo urukundo ntabwo rutekereza ikibi ku bandi rero uko gutekereza kwawe si kwiza niba wamwiboneye wanamufashe bimubwire ati nagufashe ariko bivuga ngo ubwo agiye ngo buriya arakase ngo buriya bararyamanye kandi ntabyuze ibyo rero ni icyaha ni ukubyihana wakomerezaho niki aramwima amubuza ko bakora imibonano mpuzabitsina akabikoresha nk'igihano cy'uko batumvikanye iyo ni umudamu wakoreye iki kintu cyanditswe n'umugabo ndabizi neza manda ni iki gituma abagore iyo mutumvikanye bahita bagufungira amazi n'umuriro umugabo n'umugore ntabwo bateye kimwe umugore kugira ngo abashe gukora imibonano mpuzabitsina bisaba kumutegura bisaba kumubwira neza muribuka ko Eva akimara kuza avuye mu kuboko kw'Imana yahuye na Adamu ahita amubwira neza amubwira utuntu twiza imitoma sibyo rero kugeza n'uyu munsi umudamu ashaka kumva utuntu twiza ibyo nibyo bimushobokera kugira ngo akore imibonano mpuzabitsina nuvuga ngo ni ukumubwira uhereye kare yewe wiriwe cya wambaye neza urasa neza ndagukumbuye ni mugoroba noneho ukarushirizaho ati noneho ndabona usa neza kabisa uri mwiza ati noneho ahantu wiriwe ati nta nubwo wigeze unanirwa ni ukuri
Tinize, matuze. Tino, no, chaji korwa kiri bugende neza. Urumva uri kumutegura ku buryo muza kugera hahandi neza. Ni nko guteka ibiryo. Ibiryo ushyiramo amazi, ugashyiramo umuriro, ugategereza bigashya. N'umudamu rero nuko bimeze. Ibyo umubwiriye mu gutwi byumvikanira n'ahandi hantu. Donc uruvuga ngo we kumva kwe kufite ahandi hantu kumanukira. Yero iyo yumvise neza aba umwana mwiza kandi agakora neza. Noneho reba rero nta kintu wigeze umubwira na kimwe cyiza ahubwo ni igicucu ibyo akora byose si byiza. Noneho uraje na nimugoroba murashwanye uramutonganyije wenda aranarengana kumudamu ha handi bihita byifunga hajyamo agafunguzo ntibikunda nubwo washaka ukagerageza gute ntibyemera kuko ahantu bituruka byabuze ariko abagabo siko bameze umugabo abayavuze nabi yatonganye ariko umubiri ukamera neza cyane neza iwe bya bintu byo gutongana ntaho bihuriye n'urugingo rukora nuko muvuga ngo kuba yatonganye ntabwo bibuza ingingo ze gukora neza ariko umudamu kubera ko atumvise ibintu byiza ingingo zitazi ziribana zikisto rero hari igihe umuntu avuga ati yamfungiye kubera yuko ariko nawe hari igihe aba yumva ntabyo ashaka kubera ko hari ibyo yabuze kiriya gikorwa rero kimeze nko guteka ibiryo kandi birungo mwese murabizana ari umugabo ari n'umugore mwese birungo murabizana ariko umudamu icyakora ategura ku meza nkuko ategura hariya muri saro na hariya naho arahategura agategura ibikoresho bikoresherezwa aho hantu agategura no mu mutwe akumva ko hari ikintu agiye gukora kandi akitegura no kwakira umuntu agiye guhereza ibiribwa buriya nkuko utanga kaze muri salon na hariya naho ni wowe utanga ikaze ariko iyo bitagenze neza nyine nta kintu kiza yumvise ya kaze nta yatanga biba byahabishye nta birungo bya biba byabonetse ariko iyo yanezerewe nkubu ntureba ko mwasohotse murinde ibintu mubabwira mugende mubabwira neza mukomeze mubabwire neza muze kureba ibiryo muri burye ukuntu biraba bimeze neza cyane murakoze cyane na bintu byo guhindukiza nk'ikamyo kandi mwibuke ko ihohotera ryo mu buriri rihanwa n'amategeko n'itegeko hanyuma undi yavuze ngo mugenzi wanjye ni umusambanyi ari yandagaza ni umusinzi agira ubuhehese uwo muntu usibye kwakira Yesu umwami n'umukiza hari ikindi kintu cyamukiza pe musengere umva nkubwire wowe wanditse ibi uyu muntu uzamukorera ibintu bine ujye umusengera ariko atumva usaba Imana ikintu kimwe umutima we umunsi Imana yamuhaye umutima woroshe nk'inyama bizoro ica kabiri ugumye umwerera imbuto iz'umwuka n'iza kinyarwanda zose mbese ugerageze nyine wera imbuto icya gatatu umubwize ukuri ariko kuvuganywe ubugwaneza icya kane uzamwihanganire kugeza ku mwuka wawe wanyuma uzahumeka bizaba byiza kurutaho hanyuma iki kijyanye no gukora sex idateguye madamu yakivuzeho nabwo kigarukaho ni byiza gutegurana hari abantu bamwe nagiye gukemura ibibazo mu rugo uzi ikintu bari bapfuye umugabo ngo ahora amanura mu stickeri wenyine dufite ibibazo mu birebana na kompanyo ma pastorale urajya kubona ukabona ikintu cya education sexuelle icya mbere abantu baragitinya nkuko muzi ko mu muco wacu iyo byinshi twavugiye hano abantu baravuga ku minoma ngo ni ibishitani bavuze bigatuma rero abantu babihungira kure noneho ugasanga
n'umwanya mu muryango tubiha rimwe na rimwe natwe turabihunga kisanga umukobwa yakuriye mu muryango nta wigeze abimuganiriza ari Valerie twagiye dutakaza rimwe na rimwe ngo baboherezaga kwa nyirasenge none usanga wenda no kwa nyirasenge niba ari nta nabo wenda ntibanumvikana ugasanga tugiye gushyingira umuntu sometimes atazi n'icyo agiye gukora izo kese zirahari bimwe barabitubwira noneho nkavuga nti tugiye gukora iki hari hano ko harimo abantu bo kuri yaje zitandukanye ari nibaza tekerezwa ukuntu hakorwa session yo kuvuga ngo abo bana b'abahungu abo bana b'abakobwa bakwigishwa iki kugira ngo ejo be kuzagenda mu byukuri nta kintu bazi uko biratera ibibazo ari bamwe bashyingirwa akakubwira ati ngewe umukobwa twaraye twiruka ijoro ryose yanze kuryama no kwibaza umwana afite ababyeyi ababyeyi ajya gushyingirwa bamubwiye ari ibintu byateye byitwaho niba ari bradosha base ari gihe bivuga bakaseka sinzi byari byo noneho ntago tuzi ibintu bavugwa senseroma ngiye nk'umuntu w'umugabo ntabwo nzi ibintu bagenda ngo bavugemo nta okensije ariko kabona ni ibintu biremformere nk'itorero hakorwa iki kugira ngo babye babi nari ngiye kuvuga ngo bayiformatize sinzi ko badonko babiha umurongo noneho ibintu byigwe he gukomeza kwigwa biriya bintu bavuga ngo ni umubano ucikwa na gatoya wababwira bakagenda bavuga ngo hariya hari umupastori w'umusazi none ibintu tukabikora ku buryo buri systematique sinzi niba mubona ko icyo kintu ari tabu murakoze murakoze kimwe mu byo dukiye gutoza abana bacu harimo education sexuelle ariko nta numwe ari byo gusa kuko sex mu rugo ni celebration ni hari ibindi bintu byinshi biba byagenze neza hanyuma mugasohoreza kuguhimbaza Imana muri ubwo buryo byaba ari ingenzi cyane itorero bakwiye kwita ku mwana kuva uburyo asamwa kugeza ashingiwe ageze mu rugo ntekereza ko abashumba bazabikoraho nituba dushaka ingo nziza n'abayobozi beza b'ejo hazaza nuko dukwiye kwita ku bana bakiri bato bizatuma tugira ejo hazaza h'umuryango udasenyuka murakoze murakoze ku mwanya muduhaye mwigisha yigisha ibintu byiza kandi byinshi ariko nabonye ari sana ni nko gusirivora yihuta kubera ko ibyo yavugaga byose buri cyose cyari gikeneye umwanya wacyo kugisesengura no kukiganiraho mukumva nuko n'abitabiriye ikiganiro babyumva akaba washeyaringi nibwira ko wenda ashatse kuduha amakuru menshi ariko byose ni byiza byatwunguye nari mfite icyifuzo wenda hari ibintu mwagiye mukomozaho ku buryo umuntu ataragize ahandi ahurira nabyo cyangwa ngo abisome cyangwa agire abandi babimwigisha byarangira asa naho ahagaze mu kirere dukeneye ko munyura wenda nibishaka bifata iminota nk'itanu gusa cyangwa icumi ikintu mwagiye muvuga kijyanye na tamperama ukagihuza n'indimi z'urukundo hari ukuntu mwabivugaga mukabivuga nk'aho wenda hari ikindi gihe mwigeze mubitwigisha ku buryo udafite ahandi yahuriye nabyo udafite ahandi yabisomye cyangwa yataha asa naho ari mu kirere nibwira ko mwafata akanya gato mukaduhuriza tamperama n'indimi eshanu z'urukundo nk'uko byanditswe n'abahanga babyanditse hanyuma icya kabiri wenda nacyo cyari kujyana nabyo sinzi wenda niba mburi bikunde kubera umwanya hari ikintu cyitwa umwanya w'umwana mu muryango umwanya w'umwana mu muryango birajya guhura n'izindi mishano z'urukundo na kwa kumenyana na bya bindi byose mwatubwiye aho ubu wenda dufite ingorane ko turi mu myaka itandukanye yaba ari ya mariage n'iy'ubukure
hari hakene wenda kriteri daje wenda ijya kwegerana kugira ngo abantu bavuge ibyo muri age group yabo ariko nibwira ko nacyo cyari gikenewe kumenya ngo umugabo uvutse mu muryango ari imfura akabana n'umukobwa wabucura cyangwa umukobwa ari imfura umugabo ari bucura ari karakteri zijyanye na za temperament wenda hari ukuntu madamu yaratangiye kubisobanura umva bigiye kuganayo ariko nabagarukira mu nzira bibwira ko ari umwanya wenda kugira ngo ducunguze uburyo umwete ariko mudufashije mwatanga makuru make ariko yuzuye kundi meshanu z'urukundo no kuri mukabihuza na temperament na karakteri urakoze akoze imyaka yose maze mu bubatsi ngo umwanya uhora ari muto kubera ko ibi wenda mwigara imwe mu mezi atandatu cyangwa mu mwaka simbizi bikwiye kuba ari uburyo buhoraho mugahozaho mu bijyanye no kwiga imwe dushobora kuza tukavuga ku burere bw'umwana ikindi gihe tukazavuga ku ndimeshano z'urukundo tukabivuga ikindi gihe tukazavuga nyine ku ariko tandansi igibaho mu bubatsi ngo nuko bashaka byose ngo mubivugire icyarimwe ufite ikibazo cy'umwana avuga ati muvuge nimuve hano mutavuze ku burere bw'umwana ufite ikibazo cya sexualité hanyuma undi akavuga ati communication nimuve ntibishoboka hanyuma reka madamu numve niba ashobora kurezima temperama mu minota nk'ibiri agerageza bihine turebe ko bivamo abantu bafite imiterere itandukanye ariko bariya navuze bitwa abakorerike ni bona bavuze ngira ngo mwabumvise ariko n'abantu bari bien organisé bakora n'ibintu neza usibye ko nyine haza amako kantu kitegeko rikomeye yaba ari umugabo yaba ari umugore ari umukorerike abafite ukuntu yitwara ariko kandi akunda ibintu biri kuri gahunda kandi ni byiza mu bisanzwe hazamo gusaho kantu kuko azamo burakari umujinya utumva abandi nicyo umuntu abakwiye gukosora hariho abantu bitwa basange na stange n'abantu beza cyane n'abantu bakunda ibiganiro niyo mwicaye mucecetse mwese ari yaranje agashakaho mutangirira niyo muri kumwe mu modoka arakubwira ati kano gasaha ko ari keza wagakuye kugira ngo mutangire muganire ntago bajye baceceka bagira ibiganiro byinshi kandi bahora baseka n'abantu mbega bagira urugwiro kuri akeye nibo bantu ba mbere kwamamaza kuvuga ibintu mbega bakavuga ubwiza bwabyo byabasange barabishoboye cyane ariko defo yabo ikosa ntabwo abona ko ari ikosa ni ibintu byoroshye niba yakoze ikosa nyine nibyo biraho nta bindi biroroshye rero urumva ari kumwe n'umuntu ukomeza ibintu bihita biba ibibazo ubu musange rero nuko yimereye akandi aradefanda ntabwo yemera ko umuntu bamuvuga hikose niba uvuze ati runaka ariko hano hantu yashyize rino karamu ntabwo ari byo we ahita avuga ati woya buriya ntabwo ariko yashaka kubikora akamudefanda akamuzana muri positive hariho abantu bitwa abafregmatike ni abantu nabo bagenda buhoro mu maraso yabo harimo icyo kintu cyitwa fregme ibintu byose abikora buhoro ariko neza cyane akabikora yitonze rero iyo akora iyo abana n'umuntu wihuta barabipfa kandi nta kintu yabikoraho nyine usibye kubwira Yesu uti mfasha nge nihuta niko biba bimeze muri abikora yitonze buhoro kandi urebye icyo nicyo kiba kimuranga cyane ndarezima kuko ntibyakunda minota dufite hanyuma hariho abantu bitwa ba melancholique nk'ubu ngubu ngiye ndi phlegmatique ariko pasiteri ni melancholique pasiteri rero ni umuntu ushyira ibintu byose ku murongo phlegmatique ni ukuvuga ngo akantu gupanga ibintu hano ku meza uko byari bipanze yewe bigumisha uko nguko ntugire ikintu uhindura niba kanini ubanze kanini ukurikizeho kandi hanyuma hejuru uze gusorezaho nk'akabiri tibase rero iyo wagiyemo gutyo yashambarda iyo haje sange abigira atya byose hanyuma melancholique akaza bwa ati bisubizeho neza nk'uko bimeze kandi ba melancholique ni abantu bagira gahinda iyo umukoreye ikintu
ahita yinjira mu gahinda akababara cyane kandi cyangwa kuba bikontrola cyangwa atabikontrola rero abo bantu nuko nguko baba bameze nuko babayo rero iyo mugabo wawe ameze kumwe muri uko nawe umeze ukundi bisaba ngo mubimenye eh kandi melancholique amafaranga niba yaguhaye 5000 uramusobanurira uko wabikoresheje iyo tabikora gutyo arababara itajya mu gahinda kandi ntunabimenya yuko burya byamubabaje rero nubona agusobanuza cyane ati wayakoresheje ute byage mbese ni kwakunda kundi ibintu biri ku murongo angarukiraho rero kuri gugo biriho muze kurebaho urakoze cyane tugaruke hahandi nta wemerewe gukora amakosa yitwaje uko ateye ikindi nta nta wewe wundi imana izarema izahindura uko uteye gusa hanyuma ukorera imana ukora ibintu byiza ku batunze imodoka cyangwa abazimodoka habaho tank ya mu esansi hari ubwo ibira hano hagaragara ntibihishana kure bayita reservoir affectif mu bijyanye n'izindi mizurukundo hanyuma muri ria reservoir bashiramo ibintu bitanu cya mbere arabakunda gukogwaho madame yarambwiye ati iyo mfashe mu kuboko tugenda mu muhanda mba numva ijuru ryose ari ijyanye kubera ko birashoboka ko tushe ari rurimi rw'urukundo hari abandi bantu rero bakunda impano ushaka umufunyikire bombo ariko ube wamutekerejeho hanyuma uyimuye hari abandi bantu rero bakunda umwanya wihariye wo kuganira umureba mu maso atari muri telefone na televiziyo na n'ibindi umureba mu maso ubu muhaye ikintu gikomeye ku buzima bwe hari abandi bantu bakunda amagambo abashima abatera intege abazamura dufite umuhungu mu rugo afite mu kanwa heza pe heza hasa nahimbwa ntabwo muzi kwimbwa igira mu kanwa heza bya hatari noneho kubera ko namusubiriyemo kuva ari umwana ko afite mu kanwa heza rimwe nasanze yagiye kwasamura ikibwa kiri hirya ari umwana muto sinzi ukuntu kitamuri imana yadufashije ariko afite mu kanwa nkundi yaseka afite mu kanwa heza mu buryo buteye ubwoba aya magambo nka bene nayo rero arazamura murebe hano murareba amaso yanjye ababyeyi barambwiye ngo mfite amaso mabi ameze nk'intoki zapfubye nkuranyanga we nkajya mbaza imana kuko abandi babahaye amaso meza njyewe ukampa intoki zapfubye byari kugora umuntu wese kumbwira ko ngira amaso meza kubera ko nicyo kintu kibi nari nzi kiri ku mubiri wanjye mujye mubwira abantu amagambo abazamura sibyo hanyuma ikindi ni serivisi abagabo nka 90% abenshi bumvira urukundo muri serivisi kubahe kubakorera gusanga hashashe imyenda iri mu kabati iteguye inkweto ziri mu mwanya wazo utuntu twiza ku meza abagabo benshi turabikunda ariko abadamu nabo nka 95% bumvira urukundo mu kubaha umwanya wihariye hanyuma rero ibi bintu ibi muri itanga umuntu wa mbere ubishiramo ni inde ni umubyeyi wawe niwe umubyeyi niwe ubishira muri tanka y'umwana hanyuma umva rero mbabwira ikintu gikomeye nacyo dusorejeho maze iminsi ndi gukorera I Bujumbura hari I Burundi bamaze igihe kinini bafite ikibazo cya esanse aho umuntu ashobora gutondera esanse nka nk'icyumweru arara kuri station bimaze igihe ari uko bimeze kubera ko igihugu nyine nta esansi ihari njye byaranyigishije uzi gufata imodoka muri reservoir harimo ubusa nta kintu kirimo ugahita uyitwara kuri sitasiyo nayo irimo ubusa ukazahamara icyumweru abantu utegereje abantu benshi niko byagenze baje barimo ubusa bikonegita kuri sitasiyo nayo iri vide none umuriro waratse umubyeyi wawe ntacyo yashizemo muri ya reservoir hanyuma n'uwusanze nawe ari empty
ubwo mwumva bizagenda bite murakoze cyane ibintu biri vide ibantu ataka ikintu kirimo inkuru nziza nababwira nuko muri Yesu dushobora kubona umurage mwiza dushobora kubona urukundo guzuye dushobora kubona bya byiza byose hanyuma tukabiha abazadukomokaho murashaka kuba temonyaje shaka kuba temonyaje kuri ibyo byo guparika ahantu hatagira ikintu njyewe nababwiye ko nakuriye muri famiye ndi bucura ariko ubuzima twabayeho mu byukuri pe ntabwo iwacu sinigeze mbona ngo barimo kurwana ahubwo twabaga turi kubyina twabaga turi mu miziki twavaga ku ishuri tukarushanwa buri wese uko akabyina kugira ngo turebe nyine amapama shyashya agezweho kuri bonane twararaga twicaye tubyina papa yaba yaje igitaramo kikaba kirabaye bega dukura gutyo twumva nyine ari ibintu byo kunezerwa tugakora n'amarushanwa yo guseka tukavuga ati duseke tugahita duseka twese hanyuma rero hagira ngo niko bizakomeza hano ngeze mu rugo rero nsanga ni umuntu ngo mwumvise ya mirimo yose yakoze sanga mbega ngo yararushye ngo yahuye n'ibibazo bikomeye ngo aca imigani myinshi cyane ikintu cyose akagikubita umugani amafoto y'ubukwe kwa kundi tudushyiraho amafoto y'ubukwe ho hakaba hariho umugani nguhereye ngo igihe ngo twatangira imana ngo yabanye natwe ku ifoto y'abageni hanyuma ngo nta mwami ngo ukizwa nuko ngo ari n'ingabo nyinshi ku yindi foto hariye dega guseka ntabwo byabagaho nubwo mureba arimo araseka byabaga me tube serious ntituvuge duceke nyine kandi nge ndashaka ko turirimba ndashaka ko tubyina murumva ubwo naparitse imodoka ahantu hatari ikintu namba nshaka kandi ko banyuzuriza nyine byaratugoye cyane kuvuza iradiyo nge nashaka ko dushyira ku kanyuma agahita aza akabizimya byose nkibaza impamvu bijimije bikancanga ariko Imana ishimwe uko imyaka yagendaga itambuka nyine twagendaga tumenyana neza ubu murabona ko aseka nanjye ndabishimira Imana imigani yavuyeho ariko icyo nize nuko ikintu nashakaga hano nta cyari kirimo nshaka ko tubyina kandi muri we nta mbyino zari zirimo bibaho rero ko ubuzima umuntu yabayemo butamufasilita kumera nk'uko nguko wewe ubishaka ushaka indirimbo kandi iwabo ntibaririmbye ushaka ndagukunda ya buri kanya kandi avuye ku rugerero ntabwo ku rugerero nta ndagukunda ibibayo iyi ni ibintu biri siriyasi nyine byo kurasana n'iki nawe washangwa ngo gushyire ku bibero ngo gushyire mu gituza ngo I love you yewe uzabikorera uzabara iminsi utegereje rero Imana idufashe kugira ngo amatanka yacu yuzure ariko tunafashanye kugira ngo umuntu icyo akeneye akibone pe nk'ubu ngubu tugiye mu modoka itashyiramo akaririmbo uko arabizi yuko nyine mba ngakeneye kandi nkumva arazamura volume ahubwo ntiwibagiwe urimo urazamura volume ati narakize burya rero nta kintu kidashoboka icyo mugenzi wawe akeneye cyaboneka ubishyizemo imbaraga yesu abaho umugisha murakoze cyane reka duhaguruke dusengane niba hari icyo umwuka avuganye nawe wibwize ukuri ibi ntabwo twifuza kubisoreza mu kubivuga twifuza ko bisa n'ubuzima tubaho turasenze kugira ngo duhe kubaka urugo rugereranywa na Eden birashoboka ko tumaze igihe twubaka urugo dukoresheje ibikoresho bishaje byo muri Eden yatsinzwe byo muri Eden yakorewe mu icyaha muri Kristo Yesu birakosoreka dushobora kubona ibyiza byose biva mu kugukunda no mu kukubaha waduhaye ijambo ryawe ngo duhindure tubane amahoro n'abantu bose amakosa twakoze uyatubabarire ayo twatewe n'ubutamenya uyatubabarire udushoboze kubaho ubuzima bunezerewe ntabwo twifuza urugo rumeze nk'umusaraba ntabwo twifuza urugo nka gihenomu ahubwo twifuza ahantu heza ho kuruhukira
uhumugisha aba bantu bose bitanze bagafata umunsi wose bari hano uzabibibukire umwuka wera avuge byinshi kuruti bituvuze kandi azana impinduka nziza muri iyi miryango yubahisha muri byose mu izina rya Kristo Yesu